Cucu, cucu, we nyana y'imbwa we. Nkubaye iki? Ha? Ubaye iki? Pa? Nese ubaye iki? Papa, ubaye iki? Gute wajya n'imbwa? Ndagutuma isabune, warangiza ukanzanira isabune biryana mu maso, wagira ngo ndimo koga urusenda. None se ngaho ndebera. Iriya sabune waguze ni iyihe? Ntuzi njyeyo. Isabune nagutumye iri hehe? Iyo ntumye ariko nayizanye, iri hariya. Iki nkarabyo ni igiki? Nese wose ukarabye cyarufuro gisanzwe kandi Eva iri hano. No, ntabwo nagutumye Eva, warangiza none ukaba unzana ikintu ntazi Ariko Eva iri hano. gikozwe mu ntuzi wanjye geraho. Dore amaso yanjye ntabwo atukwera. Isabune ya Eva wantumye singiyi, nayizanye. Kare kose se. None se ubwo wagiye gukaraba cya gisabune cya rufuro kimeze kuriya, utabona agasabune kaza katakubya mu maso? Kuki aricyo mwantaze kandi uzi ko isabune ya ngombwa kandi igezwe igomba gukarabwaho na buri wese ari Eva? None se papa, ariko ni wowe wagiye wahubutswe kuja cya gisabune. Nari kukwica usanga wanguriye ikindi gisabune kitari Eva. Urabizi ko nanjye ntabwo najya kuzana isabune mbi pe, kandi nzi ko isabune nziza ibaho. Ngaho karaba akangaka, kuko niko gasabune keza gahumura neza. Navuga ko Eva ariyo sabune nziza. Yes, umva n'impumuro yayo. Iba ko ariko gahumura. Uko biba bitandukanye. Ubwo nanjye ntugewe papa. Mujye mukaraba isabune nk'umuryango. Sinkunda koga, ariko kuri Eva. Urabona ko nakanura. Urabona ko ukagira amaso meza nk'inuma. Papa, none unanakanura mu maso ntishobora kubona. Urabona ko ukeye. Eva, nawe koresha Eva maze nawe ugire uruhu rw'umwimerere. Papa, umvishe impumuro, reba ubwiza noneho do. Reka ndi gusa neza ntaroga. Urabona ko ukeye sheri. Karaba neza mu kanya urasa n'inkende. Eva.